umuvugo insigamigani nzi igice cya mbere. Nshuti bavandimwe ndabasuhuje, aho duhuje namwe ndabaramukije. Ubu nje ntijama ndaje, birenze ijabo ririmo ijambo, iri ni ijanja ririmo ijabiro. Hari ibyo utumva ngo usigurire ko ubusaza nabarazwe n'isi, umunsi nzoramira nze nyamunsi, ansuhuza atsumira nka umweshi, umunsi akonoka nkura ku maso. Singusiritane uswerewe, so musogongera ibisanzwe, subira hahise n'umusingi, niko kitoka dubukaka, nibyo bikoha biduha ikobe. Karame kami ka muntu, witinya inkanzi iranyubaka, ko rudakuka inkoko zibika, niwo mutungo ntunze iteka, niwo nyizimo muyimpanga. Ndumva impundi impande zose, ndabona impumbya mu barutuye, reka iyi mpano imbere impamba, reka iyi sane sibe impanga, inyabutatu ituje itame gature. Hobe nanjye nambaye ikamba, horana nanjye se karirimba, Rwanda nzinza gobye duhetse, giti gitoshye tunda rinetse, hora uhereye horana ihaho. Ntoya agatege ntanze agatego, nongeye intege mbonye intego, iryo uvuze ntirura karyo, njye mbona bucya ndi uw'Imana, ishimwe ndi imparuzo mu nkesha. Urwa Gasabo ndarukakambye, ngiye sho gushyira ntongwe, ngo abizangana ndusuna ndiza, ntera akabateza ingana uburezi, ngimbuka njya mbiriho nisanze. Nzoya yangiye inzira izimbye, nzumva ibyanjye ntawe biririmbye, Nyagasani nyumva gusenga, nyongera ubusizi busa n'isi, abahisanze dusangire byose. Hari inshoberamahanga nzi, ikambere hangira umuhanzi, zubaka iteme ry'amateka rishingiye ku bushishozi, rishoreye ku byonsi. Ndishimwe Josue imparuzo mu nkesha, udashogosheye nyuma y'ibishonga bishira, uwishyira mu bubasha bw'iyaduhanze, uw'Imana yakojeje ikara ku munwa, ingenzi mu ntumwa.